munyemerere nongere rero ngaruke mbabwira amakuru akomeye cyane muri iki gitondo, amakuru agezweho n'amakuru mu by'ukorero kandi yamaze gufata irangi riremereye cyane, kimwe nk'uko intambara nayo yamaze gufata irangi irikomeye cyane. Byakomeye kuri tele y'imirwano rero muri iki gitondo turi ku itariki 24 nibyo ni 4 z'ukwezi kwa kane 2026. Munyemerere mbabwire ko rero aha ngaha ndabaza mpere mu gihugu cy'u Burundi, aho igisirikare cyamaze gucikamo ibice. No ngo mu Burundi hacisemo ibice pariti ebyiri, pariti politike zacisemo ibice, pariti militaire nazo zicikamo ibice. Uwandi magambo mu buryo bw'umutekano w'igihugu batangiye gucikamo ibice, ndetse no mu buryo nyine buri politike babadino sasa baba bagomba kugenza umutekano ndetse no kukontrola no kumenya ibyawo ndetse no gutanga kila kitu, nabo bwabo bamaze kuba bacikamo ibice. Gatatu, ingabo mu by'ukuri zirikanwe, ingabo abasirikare benshi birukanwe ninde muntu urusigare ko biza kugorana. Ese primero ngabo we niba mwirukana ibintu byakomeye anga mu gihugu cy'u Burundi, mwabantu mwe ijyanye n'itegurwa ryo gutera igihugu cy'u Rwanda ryaciye gikuba. Abasirikare bose bavuze ati reka ibi ntago bibaho, ntago turi bubyemere, nevati ibi biraba ku itegeko ryanjye, mutera agate mwumvire uko ibintu bimeze. Ariko kandi nubwo uyu mugabo abavuga gutyo, aba president nkuko nababwiye ku munsi w'ejo hakaba ari aba president kumubwira ati nyamara mu minsi 3 gusa intambara iraza kwisanga Bujumbura, ati kandi wowe uraza kuburi guhungira Tanzania. Byose na makuru mu by'ukuri twamaze kuba atumenya, ariko kandi tugomba kugezaho gatano ukuri kagenzi kako. Hanyuma byo turaza kwibana mu Burundi, hanyuma tuve mu Burundi duze dusimbuka tugiye kuri za mfungwa za AFC/M23 ndetse na leta ya Kinshasa, ihurizo ryabaye ihurizo. Abamwe bati muraza turaza imfungwa zacu turashaka ko zinyurira i Uganda, abandi ati oya, ati ubwo twebwe turabanyuzaho dushaka niho twumva twizeye umutekano. Banyagasani ibintu byakomeye ahangaha turabigarukaho byose nabyo. Ariko kandi nubwo byo byose bimeze bityo, turagaruka kuyandi makuru aho ubu tuvugana rero ku rugamba indani still n'ubundi ingabo z'u Burundi zimaze kwicwa ari nyinshi. Abanshi bakoresheje ijambo rivuga ngo bari gupfa nk'udushwiriri, ariko je sinakarikoresheje, ariko ntandi bahitamo mfite kuko nabandi barikoresheje ngo bari gupfa nk'udushwiriri. Ibi nibyo nakabaye mbisimbuka mbikwepa, ariko ntandi bahitamo nanjye gomba gukoresha iryo jambo, ahubwo bari gupfa nk'udushwiriri kubera iki. Muyandi makuru kandi ndakubwira ko u Rwanda na Kongo byongeye guhurira ku meza y'ibiganiro i Washington DC muri leta zunze ubumwe za Amerika. Barimo baraganira ku biki? Munyemerere dutangire n'aya makuru yacu mu gitondo turebe uko ibintu bizindutse bihagaze, kandi nzi neza ko ibintu biza kugenda rushaho kugenda neza gatano kuri kagenzi kako. Hanyuma mbahaye ikaze, ngiye wateguye ari makuru nkongere ko yagezaho. Nitwa Nelson aka Machine Gun, mutangazaji wa habari nyiri magazine urekora rukanje Frontier Command bitarama mpare birino ko mpare biri ku y'urugamba. Ndagusuje wowe uri hano iwacu mu rw'imisozi igihumbi, amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba, irengera bwaryo. Ndagusuje wowe uri muri East Africa mwese ndetse namwe muherereye muri bino bihugu bibiri, Kenya ndetse na Uganda. Byabwiye nevati nyamara bari kugushukura hungira Tanzania, ati Bujumbura bari gushira neza, turabasuje. Ariko kandi namwe muri mu ntara gatandatu ya diaspora ntago twabatera umugongo, namwe ndabasuje ndetse cyane biraza guterwa n'amasaha uri kutwumviraho. Sindi butinde munyemerere mpere mu gihugu cy'u Burundi. Ku munsi w'ejo nibwo nababwiraga ko ibintu byakomeye mu gihugu cy'u Burundi, nibwo ndababwira ati nyamara umugabo bita Evase Ndayishimiye ati ibintu yinjiyemo abiyita imikino ashobora kuba agiye kwinjira mu ntambara. Uyu mugabo yinjiye mu ntambara agira ngo yifatire hiti, agira ngo amenyekane n'igihugu cye kimenyekane, ariko atanga ibitambo, ingabo nyinshi zirapfa, n'uyu munsi zikiri gupfa ku gihugu cy'u Burundi. Uyu mugabo rero ibintu byakomeye cyane. Uyu mugabo yaravuze ati ngenda tagize intambara y'akarere tubyita imikino. None umugabo asanga ashaka kwitangiza, ariko nyamara reka mbabwire, nubwo William Ruto yamubwiye ngo niyibeshya kataka RDF, niko yamubwiye. William Ruto yamubwiye ngo uniwibeshya gato cyane, ati ugatangiza intambara yo kwataka RDF, ati ibi bihugu by'ububirigi biri kugushuka, ati mu minsi 3 gusa intambara za kuba yageze i Bujumbura, ati wowe uraburi guhungira Tanzania, niko yamubwiye. Ati iminsi 3 gusa, ati kandi igihugu cye barakigira umuyonga. Aramubwira ikindi cya kabiri gikomeye cyane, aramubwira ati sibyo nibyo, ati uko wirirwa wirizariza nguvuga ngo AFC/M23 irakomeye, ati ingabo z'u Rwanda zo zikomeye byikubye inshuro 100, niko yamubwiye. Yamubwiye ngo uko na M23 ikomeye, ati fata muri abukomere ubukuba inshuro 100 kuri RDF. Kandi ntiyamubeshye, yamubwije ukuri. Ati rero ibyo bintu, ati cira birarura. Yamubwiye ngo cira ibyo bintu birarura. Naho Museveni we
aramubwira ati aba bantu bagushukashuka bakubeshya bakugira igikoresho ngo watake u Rwanda ngo urugabeho igitero. Ati abo bantu bari kugushyira mu kangaratete mu mazi abira, ati bari kugushyira mu mazi abira, ati iyo mikino yireke, ati kuko aturashaka ko ingoma ya CNDD-FDD irangira, aturashaka kwirangiza, ati kuba CNDD-FDD iryo shyaka leta rirangira tibarete barirangiza, ati kandi ikirenze kw'ibyo nta ntambara dushaka mu karere. Niko Museveni yambwiye nk'umusaza, ati ibyo bintu rero bireke. Rero Neva mumureke yiyahure, tuzaba abafana nubwo nta ufana intambara, hanyuma tuzafata imbunda. None igihugu kiratera ikindi, igihugu kiradutera kiratwiyongoza. Narababwiye ati turabasore turacyari bato, kandi ikindi cya kabiri tuzi igiciro ikiguzi cyangwa se igiciro cy'umutekano dufite. Nk'ubwo buryo rero nta mpamvu yo kumubirigi aza kutukina ku mubyimba. Hanyuma rero nkuko bimeze ibyo byose rero umva Neva ari kumushukashuka, bari kumubwira ati urakorana n'abanyangora, turi tayari kugushyigikira n'abanyangora n'abatanzania na Kongo, turi kumwe n'izo FDLR inkora amaraso turi kumwe. Nibyo pe umubirigi ari kumuha ibikoresho, reka sinakubwira izo ndege n'ibiki, ariko indani mu gihugu byakomeye. Narababwiye ngo ejo bundi umugabo ajye gushinguramo ikirenge, abasirikare bahise bakora inama baravuga ati nyamara uyu mugabo kuko mbere yagiye muri Burkina Faso baba babuze ukuntu babigenza, bahita bakora inama y'igitaraganya yirukanka cyane. Niho rero umugabo nawe yaje asanga bakoze inama yo kuvuga ati yo kumubwira ati rehoya, ati mureke ntabwo tubyemera, ahubwo ati ntabwo tubyemera, ntabwo dushaka ko igihugu cyacu kisanga mu kangaratete. Bo abantu nk'abasirikare barabireba bakabona umugabo ari gushaka kubicisha, bakabona RDF irakomeye yari yubatse ku rwego ruhagije. Ndetse se ndikambabaze nimba mwirirwa muvuga ko M23 ari RDF ari u Rwanda, ikaba iri muri Kongo ikabazengereje, cyo ni icyambere. Kabiri mukavuga ko mushaka kwata ku Rwanda, hanyuma ubwo mushaka dushaka kwiyahura, ndetse niba bahuriza hagati, kandi mu by'ukuri suko babesha pe. Uyu mugabo barashaka ko igihugu bashaka igihugu cy'u Burundi bagisiba ku ikarita, dore ngaho nibereye. Nukuri bashaka igihugu icyambere. Reka mbere ukuntu bigoye. Angola murabona kiri kure, sibyo? Murabona ko Angola iri kure, icyo ni icyambere. Murabona ko wenda Tanzania wenda biregeranye, ariko Tanzania ntabwo izakora ikosa yo guhagara muri Tanzania ngira se mu Rwanda, ibyo ntabwo bizakunda. Ikizakora izajya igenda irase ihagaze ku butaka bw'u Burundi, tuvuge n'urugero byabaye, irase ihagaze ku butaka bw'u Burundi. Bivuze ngo ingabo zizaba ari nke cyane, ndetse n'umusaza uzaturuka ari zaba ari muke cyane kurusha uri guturuka waturuka muri ibyo bihugu. Hanyuma ariko kandi nkuko mwumvishe bine bihugu bibiri bya Uganda na Kenya bivuga ibyo, bivuze ngo mu yandi magambo nabyo bya joininga. Bivuze ngo mu yandi magambo nabyo bya joininga, kandi muri Uganda ni bubi. Museveni nawe yagura igikoresho buri munsi nawe ari tayari. So nabo banyakenya, so ntabwo byoroshye rero. Hanyuma abasirikare cyangwa se mu gihugu cy'u Burundi uko byagenze, hari amakuru nakiriye ambwira ko still ubu noneho hari abasirikare bafunzwe, abandi barirukanwa. Mwabonye ko yahise hafi abayobozi benshi abasimbuza. Mwabonye ko warahagarariye ibikoresho bya gisirikare yahise amukura mwirukana, amusimbuza abandi. Hanyuma ntabwo ndibuze kugaruka kuri amazina yirukanwe y'abasirikare bakomeye ku birukanwe, ariko iri ni ryo kosa rya mbere yakoze ryo guhita yirukana abasirikare. Icyambere byonyine kumwirukana aba ari umugisha, yiza amahirwe ukamwirukana ntumufunge. Noneho kuba yagukwepa agacika biroroshye. Icyambere nagakira umusirikare, ntabwo za kumufata ngo kujya tamana uniforme, maybe ko ashobora kubashyiraho abarinzi. Ndabizi leta babashyiraho abarinzi yo kubacunga, ndetse n'iyo ntangombwa abana banyuruze cyangwa babice, kuko ntabwo ari bukwirukana mu gisirikare bivuga ko wamugambaniye, bivuga ko wabaye uwa mbere ko igitekerezo cyo kumwopoza ngakureke, arakwirukana kugira ngo n'urya kwivugana. Ntiyakwicukire mu gisirikare, biragoye bura kwivugana mu gisirikare biragoye, ariko arakwirukana wabaye umusivile nubwo wansa soldiers always commando, ariko abo n'urya kunyuruza gutuma abantu n'urya gufunga. Ikintu gihari abasirikare birukanwa, unaho ikintu bakora ntabwo bagomba kuryama, ni ugucunga mpaka batorotse igihugu, bitari ibyo arabamara.
inabonye urupfu rwa papa ni Busaga rwateje ibibazo bikomeye cyane, rwateje ibibazo by'inkeke. Hari umuntu wampaye paragraphe yabyo ari kumbwira ko ruriya rupfu rw'uriya mugabo ngo ntabwo mu Burundi bashaka ko bakora iperereza, ngo ku buryo Neva we yihanganisha umuryango gusa, avuga ko ari urupfu rusanzwe rubaho, ngo umuntu wese uri kujya mu iperereza ry'uriya mugabo ari guhita bamunyuza, ntabwo bashaka ko bamenyekana iby'urupfu rwiwe. Urumva ntabwo byoroshye cyane rero. Hanyuma muri parti politique CNDD-FDD nayo biravuga ko ndetse nabo bagatorwasa. Ubu tuvugana ibintu byamaze komera cyane, gushaka inzira yose waye possibility yose yo kuba batembagaza Neva cyangwa kumwopoza burundu, kuko bamaze kubona ko agiye kwakorera ishyano. Ubu rero bamwe mu basirikare bacitsemo ibice bakujyagenda ku ruhande kandi igisirikare kimaze gucika mu ibice. Kaba kakubayeho. Icya kabiri baba bafite fact yatuma igisirikare gicika mu bice. Bafite fact yatuma igisirikare gicika mu bice. Mwongera mbisubiremo, bafite fact yatuma igisirikare gicika mu bice ku rwego ruremereye cyane. Ni amakuru yihuta. Mwongera mbibwira ni amakuru yihuta kandi yihutirwa. Bafite fact yo gutuma igisirikare gicika mu bice 100% na parti politique yabo CNDD-FDD ndetse n'abandi bayobozi batandukanye. Rero abagabo baragira bati ntago u Rwanda bararuzi baranarutinya. None we yamaze kwanzura ko rugomba guterwa. Bona ubwabo biboneye intwaro zinjira mu gihugu kandi bazikiza intwaro zigiye kwataka u Rwanda. Umubiri giye gukubise miliyoni ziwe 20 z'amayero. Ewa urazisiga hagatwe. Nanababwenga abagabo bashaka bakora mu possibility yose kurya ingoma yanze barayisenya bagashyira hindi. Wamaze kubemerera ukabinjizamo rero akaba kashobotse. So reka twikomeze n'andi makuru rero. Hanyuma ibijyanye no kwirukana abasirikare bakomeye byo impamvu mvuga ngo yirangije, aba nibo badibuze kugaruka batangira bakora mobilisation, bashishikariza abagenzi babo ndetse banategura kudeta y'umuriro ndetse bakaba banamwivugana. Burya umusirikare mwarwananye abakuzi kandi iyo muri politique abazi weakness yawe. Yuda Yesu umwica kaba kabaye. Rero mu Burundi ho nicyo bari gukora kandi mwitege ibintu bigiye kuba hari. Reka dusimbukiye gato cyane kuri bariya basirikare numvishe ngo bari gupfa nk'udushwiriri. Burya iyo umvishe ingabo ziri gupfa nk'udushwiriri bibabaje cyane. Reka turebe n'icyo kiri kubica. Hanyuma amakuru aturuka ku rugamba no mu buyobozi bukuru bw'igisirikare cy'u Burundi FDNB uravuga ko abasirikare b'u Burundi bapfa ku bwinshi biciwe ku rugamba mu mirwano muri mirwano. Uburyo rero bwo gushyingura rero ngo bwanahindutse. Imirambo ntikijyanwa ahantu hari hamenyerewe hazwi nka Guantanamo cyangwa ngo ibikwe mu byumba bikonjesha ahantu hamwe. Abavanwe ku rugamba bapfuye bahita boherezwa muri za batayo babarizwamo mwako karere mu ntara zitandukanye. Ku rundi ruhande kandi izi ngabo nshya z'u Burundi zoherejwe ku rugamba hagati muri uku kwezi. Amakuru avuga ko byibuze ku itariki 14 Mata abasirikare basaga 600 bo muri batayo ya 411 bari mu bwato buvuye Rumonge berekeza ahitwa Baraka muri Kivu y'Amajyepfo. Aho bageze ku itariki 15 Mata bakihagera bahise bashyirwa ku rugamba, bashyirwa kuri gahunda boherezwa mu bice bitandukanye biberamo imirwano ngo bafashe bagenzi babo kurwana na M23. Amakuru avuga ko igisirikare ava muri icyo gisirikare avuga ko igisirikare cy'u Burundi gitakaza cyane abo basirikare n'ibikoresho muri iyo mirwano. Abenshi ngo bahise bicwa. Ko mu mirwano ku itariki 19 Mata mu duce twa Mikenke, Gicumbi n'abari bari muri za Poezero, abasirikare basaga 100 b'u Burundi bahise baraswa bikomeye cyane. Hanyuma bahise baraswa bikomeye cyane hafi kimwe cya kabiri barapfa. Hanyuma amakuru atugeraho avuga ko ibintu nk'ibyo byose biri kugenda bigaruka ku mutwe w'umugabo bita Evariste Ndayishimiye. Amakuru avuga ko imirambo y'abasirikare bapfuye rimwe na rimwe isigara muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyangwa igacyurwa mu Burundi
bitandukanye nuko byagendaga mbere. Ntago bakijyanwa mu buruhukiro bwa defense control avion mbere yo gushyingurwa mwiribirira ahiswe Guantanamo nka mbere, ahubwo yoherezwa mu mabatayo babarizwagamo. Bivuze ngo haruzuye, bivuze ngo hari aharuzuye, ahubwo abari buze kugwa mu Burundi batangije intambara barabajyana hehe? Bivuze ngo hari aharuzuye, ngo twakibaza ngo abari buze kugwa mu ntambara yabo iyo bari gushotoza, iyo bari gushaka gutangiza kuri RDF, bo baraza kubashyingura, aricyo kibazo. Hanyuma nubwo ngo hari igitutu rero cy'ubuyobozi bukuru bw'ingabo, abasirikare bamwe mu Burundi boherejwe muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ntibishimiye intambara barimo, bemeza ko batumva icyo barwanira kandi bagasaba kuvanwa mu mirwano babona batazatsinda. Abagabo bahora bataka cyane ariko hakabura n'ubatabara. Reka nongere bibabwire, aba bagabo barataka cyane hakabura n'utabara, bavuga ati nyaboneka nimudukura ahangaha, abandi batereka reka ngaye nguko ntabwo byoroshye na gatoya. Hanyuma mu kanya nari maze kubabwira rero mu by'ukuri uburyo intumwa z'u Rwanda na Kongo byongeye guhurira ku meza y'ibiganiro i Washington. Intumwa z'u Rwanda n'iza Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zahuriye mu nama ya 5 y'akanama gashinzwe gukurikirana ishyirwa mu bikorwa by'amasezerano amaze hafi umwaka ashyinwe n'ibihugu byombi. Iyi nama kandi yabereye i Washington DC ku 26 Mata 2026, yanitabiriwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Qatar, Togo nk'umuhuza mu izina ry'umuryango wa Afurika Yunze Ubumwe ndetse n'urwego rw'umuryango rushinzwe ibikorwa bya buri munsi. Itangazo rihuriwe ryasohowe n'impande zitabiriye iriya nama rivuga ko yasize habaye gukomeza inzira y'amahoro no kugabanya umwuka mubi hagati y'impande zombi. Rivuga ko kandi ngo abitabiriye baganiriye ku ntambwe imaze guterwa kuva mu nama ziheruka zabaye muri Werurwe 2023. Impande zombi zatanze raporo mu bikorwa byakozwe mu guhungabanya yamirane no kuzamura umutekano ku butaka. Rikomeza rigira riti impande ubushake bwo gukomeza gushyira mu bikorwa amasezerano no kugabanya umwuka mubi hagati yazo hagamijwe amahoro arambye. Qatar mu biganiro yatanze makuru umushyikirano iri gukorana hagati ya Kongo na abagize akanama gashinzwe gukurikirana ibishyirwa mu Washington bashima uwo muhate, banashimira Ubusuwisi bwakiriye ibiganiro biheruka. Ubusuwisi bwakiriye ibiganiro biheruka, umuntu ari ubusaruro byatanze nta busaruro byatanze. So nibyo ngibyo. Hanyuma tuza kureba uburyo ki imfungwa zamaze kuba ibibazo. F7 iri gusaba ko bazinyuza i Bugande, hanyuma Kongo yo ikabyanga, isa nkaho ari ikintu kidasanzwe iri gupanga. Turugaruka mu makuru yacu ataha, ndotira dufashe, ndabakunda cyane, bakora cyo na mukanya. Bye bye.